pomo cecoro nomo saza busse barashaje bapanya gahinda ko kutamenye ja hazapeno kuzakureba uko sigaye curanga cyane we ye munambara nagize ikibazo ndumwana ndakomereka ge bafunze banyita umujenosideri nabyo nakoze nani byo nazi nabanyita umusirikare nabyo nabayemo nibera mu myaka prokere gatambire n'umusaza nabwira ko Imana izamu umugisha aravuga ati harakana ariko nzi nabonye hariye araza nasobanya na mungando ese kucyo tabine gereje ngo nishakire undi mukobwa sinarota ni yahura guko nagi yibuganda mura numugore nigwa mbaye kali batitura wase ni kare nyawo Alright so doje kuba ikaze inyarwanda TV ngendi ofi bayo yes what's up nizere ko mumeze neza cyane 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 eh mbane zikuma muri eh muwo mufite morale cyane alright so rero nkaba ndi nyamirambo aho je kureba umugabo umwe waciye mu bintu byinshi cyane ariko n'umuhanzi muraza kubyumva mu kiganiro turibuze kugirana urahise mu yimbere ni Jeremy Ndani hanyuma tumurebe ko bimeze tumusure tuganire nawe dutaramena nawe jado twinjiye Jeremy Ndani bro Santi sana murakoze. Ni fresh. Fresh. Ni numeze bien bien. Cyane rwose. Urakomeye. Twibye twibyira nyuma arakabyinira kamwe n'uvisha ariko ndaya ukivugira neza cyane. Twibyira amazina yawe. Efe. Ibanyita amazina ababyeyi nitwa Gahima Eugene. Eh amazina ubustari nkaba nitwa Ras Kofi Papa Melody. Ras Kofi Papa Melody. Eh. Ni ya banza. Seka ndarira kutakubona mwana nkunda wino kwinusange Babarira niba naracumuye ndetse umbire nicyo nacumuye kugira ngo nasongera ubikora wino kwinusange Variety ni Kofi Papa Melody Right, so tujya n'abakunzi b'inyarwanda by the way tujye kujya muri gahunda gatoya nziza cyane turabakumbuza indirimbo za kera kabisa
zakira zakira hano rero Koffi araza kubidufashamo ariko mbere kuri buje mu kigatoya aradutaramiramo Koffi umuziki tunyuriremo byageze bite kugira ngo wisangire uri umuhanzi ubundi mbere niho wakoraga wenda ku muhanzi n'iki byaje bite ukuze ubikunze byageze bite tunyuriremo muri make njyewe nakuze ndi umunyamuziki numve navuye kwa mama mu nda ya mama mu cyicaro cy'iwacu mu gicumbi numva ariko ndi umuhanzi kuko ndabyibuka ndi umwana ntangira natangiye gucurangira gukora utuntu tw'amajwi nkumva nakumva ka radiyo turirimbo twa kera nkumva mbashije gucika intege shakisha ukuntu nanjye nabimenya nkajya nikurira utugitari mu munanga mu madebe nicurira urakoze cyane njyewe nakuze numva ngomba kuba umucuranzi ngomba kuba umuhanzi nakundaga kungufu gakunda ibintu bibiri byonyine umuziki na kungufu kandi ibyo bintu nabashije kubikurikirana ndabimenya nareba filimi z'abashinwa za kungufu nagira yego simbizi sindimo hata ariko nabashije kubicamo ikiho kizamo nuko nabashije kubimenya cyane no kuririmba nakwirinda ntabwo Okay. Ukunda umuziki ukurutse ukunda umuziki? Ngiye nawushakisha kugeza aho numvise ngomba kujya kwiga umuziki. Sabye ku ishuri aho papa yanjyanye nasanze nta muziki uhari. Aho hari nka ryari icyo gihe? Muri za 85. Nari umwana muto cyane. Navuze 81. Ariko ndi umwana muto cyane wumve ko mfite imyaka 4-5 narwanaga kujya kwiga umuziki. Mwagana kwizwa umuziki iningiri nkikorera mu duce n'ibyo mu cyaro ugasanga nimo ndagenda ndirimba ugaragara ko byari ibindi bari barimo witwaga Karambizi Mafieri ari mukuru wanjye babaga muri Nyampinga ari umubateri bari barimo n'uwitwa Majipe babaga mu mara majipe Brigitte mama ndarira ndirimbo niho yavuye kuri majipe iyo ndirimbo yitwa majipe mu sister yitwaga majipe akomaga mu muryango wacu ahubwo naho myako bamuririmbe Brigitte kobera irandirimbo uwo mukobwa witwaga Brigitte yakomaka iyo ngiyo zayose n'abakarambiza ngabo bari barimo fe muri famiye bari barimo na nyogokuru wanjye ibyara papa nawe yari umuhanzi papa Koffi papa Melodie alright reka tugaruke noneho udutaramiramo udukubite nk'indi mu nkisha tuzifata intwari tikanga imyato ni rwigema aho batinya mugabuti yeguriye ahama yambera kumwe nanzi yitebwe n'ubugware ubwigunge buraryana burya bwagashe rubanda wakabaye umuhanzi azimangata n'ubugeni nanzi yitebwe n'ubugware Utimbo sinzaba mubi kunye Avuga yo kabeza babiruka mu myaka yose Nyamara wowe hogoza nubu ntabwo uragahinduka Nyamibwa y'igikundiro Nituma nkurata Nyamibwa y'igikundiro Nagusanze mu birori Maze mbona userutse neza Ukuntu twambitse umunega Maze ubwuzu ukadusaba Nituma Nyamibwa y'igikundiro Nituma nkurata Nyamibwa
byaba na narimwe nakwibagiwe mugize ushimishwa n'ikingo tugihumekanyiwe biganza bitari mu biko ndaguhaye cyo tungi cyo shanda biganza bitari mu biko ndaguhaye cyo tungi cyo shanda biganza bitari mu biko ndaguhaye cyo tungi cyo shanda Uzagira ugaruka bari joro kwese uko turi turagukumbuye wagiye uvuga kugiye gupagasa none imyaka ibaye 30 u Rwanda rwabonye ubwigenge ubu ni igihugu cy'amahoro bakuru bawe barujukuruje ntiwabamenye indi n'uruhenzi bakuru bawe barujukuruje ntiwabamenye indi n'uruhenzi uzagira ugaruka bari joro twese uko turi turagukumbuye Umukecuru n'umusaza bose barashaje bapfanya agahinda ko kutamenya ibya Uzagira ugaruka ubari joro kwese uko turi turagukumbuye uzagira ugaruka ubari joro kwese uko turi turagukumbuye uzagira ugaruka ubari joro kwese uko turi turagukumbuye nagenza Oh, yeah,
ry'umutima wanjye uzame mukire zuba ry'umutima wanjye uzame mukire zuba ry'umutima wanjye uzame mukire kuva yenyibuka sinigeze mbona mama wambyaye namenye ubwenge mbona mbana na papa gusa ubwo umva abandi bana bamagara bati mama ari hehe ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara nanjye mbaza papa ni mama wambyaye haba hehe papa arasubiza ati nyoko wakubyaye yaragutaye yakunanye kera kera cyane ukiri muto ngo nashoboye urugo rw'abatindi yego we genda shimira papa ko yanyitayeho nyiri muto niwe wandeze akana ntozi imico myiza mu bandi bana igiye namurushyaga nyiri muto yarabyihanganiye wasangaga kubita ibya hino ashakira umwana we ubuzima bwiza wasangaga kubita ibya hino ashakira umwana we ubuzima bwiza Imana izafashe mama azibuke ko yasize umwana ukiri muto azapfe no kuza kureba uko sigaye ngana yego we azapfe no kuza kureba uko sigaye curanga cyane we Nukugerageza ko abantu bakomeje kwibora kuko bakomeje kudususurutsa ariko tubagira ngo twinjire mu nkuru yacu mamo nkuko mubimenye ko binjiza muri True Story naho tuganira turi ubuzima bw'umuntu ibi yabaraciyemo byamusigiriye isomo ibyiza yakunze mu buzima bwe adashobora kwibagirwa urugendo rw'ubuzima muri rusange bwa buri muntu wese ariko uyu munsi turi kubera kofi reka twinjire ati warafunzwe tunyuremo byatagiye bite byageze kuri buriya ukuntu umuntu abaho mu buzima bubi urengeje nk'ubw'abandi ukaza gutikira ukagira nko nk'aho ngaho muri gereza navugaga nyine ari nawe nabashije kubona umwanya wo kuvana experience yo kubona kwikira gitari ariko nagiyemo mfitemo kanosiyo nakubwiye ko nabivukanye ntago ari ukubeshya aho nagendaga nagiye nyizi kuyicuranga ariko noneho experience kubera umwanya mbasha kuyitonaho icyo gihe nabavuga byinshi rero buryo umuntu agenda aburana byinshi ariko ariya kuhagera ntabwo ari ibirenze narageze bitavana ubundi buzima na yindide y'ukuntu ngomba kuza kubana n'abanyarwanda kandi nabashije kubigeraho niyo mpamvu nawe twahuye kuba turi kumwe ariko mbere kwinjira kumenya ko imyaka wenda wari umaze cyangwa se igihe runaka cyangwa amezi ujya gufungura wari yabaye ikipe afite ntabwo ari ibanga ko nta n'ibirenze ngiye mu ntambara nagize ikibazo ndi umwana ndakomereka njye bafunze banyita umujenosideri
nabyo nakoze nani ibyo nazi nabanyita umusirikare nabyo nabayemo imbunda yanjye ni ingiye kumbona gukiyo nafatani yawo najya hose banyika ko nabaye umusirikare sinabaye ndabakanira katari byo barapeza basanga si byo barandekura detail wagufunze ubwo icyo gihe muwe mwaka eh bafunze kera nambara ikirangira bahise bafunga yego eh wari na muto eh nayo ndi muto cyane cyane ariko bikabije nibera mu myaka prokere gatambi n'umusaza nabwira ko Imana nizamu umugisha aravuga ati harakana ariko nzinde nabonye hariye araza arasobanjyana mu ngando aravuga ati komeza bigira mu rwa muryango eh maze igihe maze imyaka 11 umwa ifura yagifite 11 urumva niyo myaka niyo ngiye nyine ko nahise shaka Mureka kwiheba ishagize ikintu cyatuma niheba imagitari ko ndabyibuka gitari ya mbere natunze niyo nari nikoreye mwe n'ahari narageze ndayicura nubundi naka ndayicura kajya nyicuranga ngashyira hejuru y'ingunguru ingunguru z'abavana mama mesa nashyiragaho gitari ngafata migafone wawe ndi babandi bajya bamagaza hano umudugudu ngashyiramo amabuye ngashyiramo hejuru ngashimisha abantu bagenzi bayi igitaramo nkagikora kigakunda n'abasirikare nk'abacurangira bayi nkumva birakunze ariko nyuma yaho baje kubona ibintu nakoraga sinzi umuntu wangiye neza atama gitari rero wumva ubuzima bwanjye nabayemo nunze gitari narungu nigeze ngira nta n'ikibazo nagira cyo kuva nishinya nanabitekereza ko ibyo bintu byambayeho kuko ntabwo cyane cyane ari kutugeze ubu niyo ufite ingira ariko hari mu ndirimbo zose wagiye uririmba harimo byibuze ukundamo ubutumwa runaka ibintu ubuzima wari ubayemo cyangwa se n'izindi batuye kutuza gutera imbere wari urimo uburyo wiyumvagamo nayiririmbye kuva nyivuka kuva nyivuka narayumvaga nkavuga ni ibyo byose uyu muntu nawe ari indi nzira yaciyemo Nyiratunga yaratumye hehe Mama ngwa batoya ni bagapeye Mbaza zanga batoya ni bagapeye Yego mama bararengwa barashiraye Mbaza za Mutigira kumunini Yego mama kumure mure wangoma yehe Umbazaza kumure mure wangoma yehe Yego mama ayingoma zivugira yehe Umbazaza aho ni umvuka Kikubwira wanyoye inka yehe Yego mama umubwirwa n'imbavu ndende Mbazaza umubwirwa n'imbavu ndende wehe Yego mama yaseka masara gaseseka Mbazaza Nyiratunga yaratumye hehe Yego mama ngo abatoya ni bagape Mbazaza ngo abatoya ni bagape we Yego mama bararenga barashiraye Mbazaza ngo abatoya ni bagape yo Yego mama bararenga barashiraye Okay,
ariko kofi karame na arindirimbo yarige umurast nayo ndayigo Tugahora tuvuga ko tuzarwubakana ibyo ngibyo byo twari twarabyemeje ibimaze kabinumva inkuru yica mugongo ari mu gitondo mo mu masatatu nari niyicariye ku ntebe mu gikari nari maze kwiyuhagira umubiri wose Kunzi wawe shenge baramujyanye kandi bamujyanye na bafite suzuki ngembigize ni ko na naya mafite mabanarigeze ntungane kitwigare Heri bayi bayi sinzongera gukunda urukundo rwawe nanjye rushiriya kwa heri bayi bayi sinzongera gukunda urukundo rwawe nanjye rushiriya Yewe mukobwa ukuntu nagukunze ndizera wewe buri gihe ko tuzabana iteka wirengagize ibyo nagukoreye wikundira undi musore wirengagize ibyo nagukoreye wikundira undi musore ese ije nabikubazaga ko wabihakanye aha ukarayira utazigera ubikora ese kuki utabinegereje ngo nishakire undi mukobwa sinarota niyahura abakobwa ni benshi umusaza karagufugiye sinarota niyahura abakobwa ni benshi bakuze inyarwanda TV mutwemere tuzamugarukire mu gice cya kabiri Kofi uvuye muri geza hari ubuzima bwo kwibuka nyuma hano hanze hari imishinga umuhanzi buri yagira indirimbo barya yategura n'iki ubushobozi bwazo kuri wowe bihagaze bite afi yewe n'ubundi ntabwo nahagaze kuhanga cyangwa se gucuranga icyo gusa nakubwira n'abana bagezeho nuko ibihangano byanjye narabyongereye nubu ntabwo byahagaze byakomeje kuzamuka ko yabitse mu gaseke kuba bitaragira hanze ngo benshi bayibone bikorera ubwa bushobozi nyine ari nabwo nari nyine ko nasaba uwo washobora ko guntera inkunga cyangwa se nawe ubwawe babona ko wowe watangiye ngo byaba byiza nkabereka ibintu mfite kandi ndahamya ko ari byiza kubera igihe kinini namaze mbitekerezaho ariko biragoye kumva yego umuntu ajya abona ko ashoboye kandi
ndibaza ko nabakoze inyarwanda batatenguha kuri cyo gicyo baduha n'ibitekerezo n'inzira zo gushaka gutanga support ariko cyane cyo mu buzima bukomeye nk'ubwo hanyuma ukagaruka ugifite umutima wo kuririmba ni ibintu biba bikomeye yes wakomeza utubwira ari abantu uburyo bwa support ushobora gufasha mu buryo indirimbo zawe zakorwamo gusa utuvugana hari wari wabinyijeje groupe yitwa Miki hano wari wamenyesheje kuba manager wanjye nawe yagiye afashe n'abantu benshi bita sano nkaba sano mu mugenzi wa se umuzi se yari yanyemereye kumfasha ndayimwemerera nsaba no kujya muri groupe yiwe nuba ngo ndi muri groupe yitwa panda yagiye mu sanawe panda music washaka wese yambariza aho ngaho muri panda music kambariza kwa sano tugahuza ndumva twahuza urugwiro kandi tuzumvikana kuko nyeneye shooting yewe nyeneye shooting nyeneye shooting urabona zibonye n'ingerwa z'ibindi urakoze cyane gira ubutumwa ku bakunzi bawe cyangwa n'abanyarwanda muri rusange afeye abanyarwanda muri rusange nabasaba gukunda umuziki no gutera inkunga abantu nkatwe tukiriye piriya mu gishanga hariya hepfo hariya hepfo atagaragara iyo muze mu gishanga ni hariya hepfo kuzamuka yo kugira ngo hano mu mpinga bigusaba icyokere kiri cyane bakabikunda batera n'inkunga no kubafasha kugira natwe ibyacu we kujya bashaka abahanzi hanze kandi twe duhari hano mu gihugu tubashe no gutarama no kuba twakora ibyo bintu kuko ibi ni Imana ibitanga kandi ntabwo iha abandi abo hanze gusa n'abanyarwanda twebwe biturimo bakomeje kuvuga Imana cyane mu gihe ati Imana niyo twambaza niyo twizera ndayikunda cyane kuri wowe simvuze ngo idini ryawe usengera muko ntabwo ari ryo ukinyeza ahubwo sinibaga agenda mu gatolika ndumugatirika buri umuntu agira kwemera ko kuba guhagaze ntabwo ari ibanga nimba ya mana yanyerekeye hariya nyine nawe yanyeretse n'ahandi yanyeretse Bambesha ngugiye Buganda bataye ubutindi ndararuka ngibuganda ndararuka ngibuganda ko bajyaga bambwiraga bavayo bafata ivarisi n'agasafuri n'agatara bacanye ku manywa ya rukamba ndararuka ngibuganda ndararuka ngibuganda sakambarara ngenda ndaraguza ndidangera mu mugi Kampala na Mirembe ngukuko nagiye Buganda mura n'umugore nigwa mbaye kari batitura wasinikare nyabo mu gitondo ntangira akazi kubo ashize imyaka ibiri ndagaruka nzambeshya ngo namburiwe mbarara ibyo ni ikise yemwe bagenzi ibyo ni ikise yemwe bagenzi ko nagiye gushaka ubukungu umukobwa nasabaga ararongorwa ibyanjye bimarwa n'umukeno ibyo byose byabaye imitoye ayiye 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 ngukuko nagiye i Buganda no gusubira i Buganda ayiye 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 kuko rero mumaze kubyibonera mu kiganiro nari mvuye gusura Eugene Koffi aka Papa Melody so rero tuba twamusanze ahantu ari akunda gukora imiziki yiwe aho yararuhukiye akunda gutarama n'iki mwumvise ibiganiro yagiye atuheza inkuru z'ubuzima uburyo yafunzwemo ntabwo biba byoroshye gufungwa uzira ubusa nyuma ukaza kuba umwere yatubye ko yamazemo n'imyaka myinshi muri gereza ariko yigiyemo byinshi mu kuvamo yasohokanye umuziki murabona ko ntacyo abaye
kandi arakomeye. Alright, so iyi ni Nyarwanda TV Jerry Orfe Bayo, uduhe ibitekerezo byawe usimbukira ku mbuga zacu nkoranyambaga, utubyira n'undi muntu wakwifuza ko twazabazanira cyangwa se rimba twazanawe twazaramugarura. Yes, na mama. Alright, so iyi ni Nyarwanda TV, ndabashimiye cyane twinjira muri weekend tumeze fresh sana, muhahe muronke, mbifurije imigisha y'Imana cyane. Peace up, yari off. See ya.